umutwe wa M23 hari ibice wari wamaze kwigarurira ibice bya Kalembe ariko none ubyigarurira habayeho kurwana cyangwa se gukozanyaho n'ingabo za leta zaba Fardc aho afatanije barimo wa Zarendo FDLR FDNB nk'igisirikare cy'u Burundi none ifata ko gace muri hariya muri za Walikale hari iby'abaturage byasaga n'ibyabuhojwe nabo barwana ku ruhande rwa leta ya Kongo umutwa M23 noneho uzurwana ariko mu buryo bwo kugira ngo ubohoze ibyari byamaze gufatwa n'abarwana ku ruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hari mizo za izo nyine za Walikale ndimo ndakubwira Kalembe nayo ndimo ndakubwira noneho amakuru yandi ahari aravuga yuko igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Fardc kigambye kwisubiza agace ko muri Walikale kafashwe n'umutwa M23 kandi no ku munsi wejo mu bice bya Ishasha M23 yari migirana ibiganiro n'abaturage none bagomba gushikama bakarwanya abanzi none FRDC iravuga ko yakigaruriye FRDC iravuga yuko yakigaruriye mu gihe andi makuru avuga yuko M23 ari gafite mu biganza bya turemeza iki duhakana iki amakuru ibya byose ngirango bya byose hari ibinyamakuru bya hariya muri Kongo n'ibinyamakuru mpuzamahanga nahoze ndeba kuri radio Kapi bavuga ngo M23 yafashe kari ya gace kari muri Walikale yego na gace kitwa Kalembe yego ubwo bavuga Kalembe cyane Kalembe turabitwara hanyuma imaze kugafata noneho muri uru rukerera turimo ubwo ni verdi 5h di matin mbese ahagana saa 11 nibwo FRDC na Wazalendo na buhoze mbona n'undi mutwe ahubwo uyu nibwo bwa mbere nkubonye ngo niba ari umutwe wa wa NDCR wa Guido ngo wa Guido Shimila rekada misa na APS rekada wowe urimo kuvuga yuko ngo wari ubwambere ubonye ariko uwo ni umutwe usanzwe uhari muri Repubulika Iharanira Demokarasi uyu nawe urwanya leta ya Kongo se ni umutwe witwara gisirikare nawe urwanya leta ya Kongo nuko ngo uri muri ya mitwe y'iterabwoba iba mu mashyamba ya Kongo ariko yiterabwoba kuko yashyizwe mu mitwe yiterabwoba na FDR ririmo none M23 leta ya Kongo ikivuga ko ngo nari umutwe yiterabwoba leta yako ifata M23 mu bice bibiri ifata M23 mu gice kimwe ko ari umutwe witwara gisirikare ikongera igafata M23 mu kindi gice cyuko ari umutwe witerabwoba ibyo byaragiye binagaruka mu bigano by'u Rwanda muri yahora bavuga bati ni umutwe witerabwoba okay muri iki gitondo nibwo FRDC yemeje ko ngo yakuye M23 muri Kalembe yego ivuga ko ingabo zayo zashoboye gukura M23 mu gace ka Kalembe isobanura ko barwanya ba M23 basubiye muri territoire ya Masisi ngo bo bari ba divansinze cyangwa bagiye bakomeza bajya Walikale agace bari bafashe FRDC irigamba ko yakabambuye ariko FRDC irigamba yuko yamaze kukabambura akaba ari nako ibivuga mu gihe nyamara amakuru yagaragazaga bamwe mu basirikare bakomeye ba M23 ndetse n'amwe mu bayobozi b'ihuriro AFC uko ndabivuga nka Colonel Nanga yari mu baganirije abaturage bakimara kugera aho ngaho ese uyu munsi guhangana kwa M23 ndetse no kuba hari kutumvikana hagati ya leta ya Kongo ndetse yewe na n'umutwa M23 ese iringi biraganisha kukuba wenda iyi mirwano ishobora guhagara mu bihe byavuwa cyangwa se nibishoboka kuko niba wabibonye na Wazalendo Patrick Muyaya avuga ngo igishoboka cyo gutsinda M23 ni kimwe ukubanza bagahangana n'u Rwanda kuko nubundi Kongo yagiriza u Rwanda ivuga yuko ari rwo rufasha umutwe wa M23 ariko u Rwanda rwo rurabihakana ntabwo u Rwanda rubyemera uzi ko kano gace ka Kalembe buriya ni agace turumva wenda abahazi njye ntabwo mpazi ariko mu byo nsoma mu mateka ya kiriya gihugu bavuga ko Kalembe iri muri Walikale
ngo buriya na gace k'ingenzi kuri leta ya Kongo kuko kagana ku birombe hafi ya byose ihuza Walikale urumva nubundi iri muri Walikale ihuza Walikale Rucuru na Masisi urumva hanyuma nyuma y'ibyo ni nirembo ryinjira mu ntara ngo ya Chopo na Manyema hanyuma na Kivu ya Majyepfo nuko ngo babaje kare ya gace nabukavu baba bari hafi kuyifata dore uko ibintu bimeze ubundi mbere yuko M23 ifata ko gace ka Karembe imirwano yatangijwe n'abawazarendo abarundi bafatanije na FDLR abo bose nibo batangije imirwano none kuva mu masaha ya mu gitondo abawazarendo abarundi FDLR hamwe na Fardc bari bongiye kurasa kuri AFC bar M23 barasa hatuye abaturage kuko ngo nubundi bashyigikiye M23 abaturage barashe mu baturage kuko ngo bashyigikiye nuko ngo leta ya Kongo ivuga ko abaturage bashyigikiye M23 ikabarasamo bakabashe yaringa yego none babita gusheyaringa nubwo buriya gusheyaringa mu cyongereza nko kugenda guhererekanya njye numva abafande bavuga ngo ni sharing ariko nyine ubundi gusheringa ni nko kurasa ku bantu yego ukabamishaho urusasu ni imirwano rero yabera hitwa Karembe nkuko turi kubivuga Masisi Walikale na Rushuru nkuko wanabigarukaga hose humvikana urusaku rw'amasasu kuva amasaha mu gitondo ariko nk'ibisanzwe M23 nkuko bisanzwe iteka hareka bivuge kuko nta na rimwe twumva ingabo za leta zarwanye na M23 ngo twumve wenda zatsinze M23 cyangwa se zayisimbuye muri ibyo birindiro byarangiye n'ubundi M23 irashe za ngabo za leta nabo bari kumwe bose bariruka baragenda kuko icyo gihe M23 ngo yeretse Fardc n'abambari bayo yuko ngo umwana arasya ntavuma umwana arasya ntavuma niko bavuga niyo terime ni gutyo bavuga bari kumva intare zisarambwe uyu munsi ni intare ziyubatse zinafite ibikoresho ariko isarambwe nituvuga sarambwe abantu babyumve ne ntabwo sarambwe ari agace runaka cyangwa se ari ikintu gutyo sarambwe ni ishyamba riharaburanga muri Kongo bo baryitiriye n'ubundi bafitemo ibikoresho bihagije ku buryo binagoranye cyane yuko ngo Fardc ishobora kuza gukura M23 mu birindiro byayo irimo kuko bahamya ko M23 ngo ifite intwaro zishoboka n'imyitozo ihagije hari imbunda bahoze banyereka ngo M23 irimo irakoresha buriya ngo bafite imbunda ihanurira indege imbunda reka nzanye he Moses ayereke abanyarwanda niyo mu buhe bwoko ntabwo nyizi ariko wenda Moise ashobora kuba yizi mu iyo mbunda ndayiguhaye yinyerekera abanyarwanda yize ni petit joueur yinyerekera abanyarwanda ubwo ubundi kera ngo imbunda nini iyo mbunda Moise araje ishyira mu yibone ngo imbunda nini ngo bayitaga ngo va mu nzira ntabwo nzi ubwoko bw'iyi mbunda ngenda ngo ndi nuko ntari kuyibona uyibona iyi se si iyi mbunda ntirasa irasa iki mbunda bayita mukira ucomekaho igisasu ukarasa ariko si mashini gare oya ntabwo ari mashini ntabwo ari mashini gare oya ntabwo ari mashini gare moyishira iyo mbunda bayita mukira nanye ndayibagiwe imbunda ko nyize no rero arwanze ngo iyi mbunda ngo bayitaga ngo va mu nzira ngo hakaba fande bavugaga ko yitwa irembo ry'ijuru kuko wayikozaga y'ikiganza wese yabaga ari ikivejuru ngo yarasaga n'umuntu uri mu isanzwe kuko ariko nanone iyi nyagwa y'imbunda ariko bayirasa ku buryo kamba iyi mbunda irasa ni iba ifite mashini gani nk'eshatu ndetse na za grenade ronsha utibagiwe na AK-47 kuko iyo bayitwara ku rutugu iyo ngiyo nose no kwirashije ukayirashije iri ku rutugu oya reka reka noneze warase ariko iraremera ntugire ngo upfa gutwarwa n'ubonetse wese kugeza ubu rero izi ntare zisarambwe zirimo ziragarura iby'abaturage bambuwe Walikale na Pinga
utwo ni uduce natwo M23 ivuga yuko ishaka gufata hari ikibuga cy'indege FDR na Wazalendo barimo barakoresha bazana intwaro bakajyana n'ibisahurano icyo kibuga cy'indege rero icyo M23 irazwe ushinga no gufata kugira ngo ibyo byose bihagare kiri muri Walikale yego yagifashe bya kugira ngo ibyo bihagare yabibarangije nahoze hari inkuru nahoze mbona bavuga ko FDR ngo nayo buriya nayo ifite ikora komande bakomandinga intwaro se he bagakora komande ngo hari ni komandinga he ngo hari ni ndege y'intambara bakomandinze FDR FDR kanakomero none ariko none se nibo babyifashe baba erega ubundi urumva buri FDR na FARDC ubundi ni bamwe none se si yamashyikirano ya Rwanda na Nairobi harimo kuroza ivuga ngo musenye umutwe wa FDR mutandukane na musenye none se ubona bizashoboka biri ubona bizakunda niki kigaragaza yuko bya leta ya Kongo iterera gati mu ryinyo ntabwo byashoboka none se mbwira ukuntu uri buze kuza kwikuraho umuntu musanzwe mukorana aragufasha mu kurinda umutekano w'igihugu noneho byongeye ari mu barinda son excellence ahubwo se ubwo uri kuvuga ngo ntabwo byashoboka byo ibyo bintu ari impossible niri neto ni niko bavuga ntabwo byakunda hari ikidashoboka nayo mpamvu ejo bundi niba harabibonye madame Therese Kayikwamba Wagner ministre w'ububanyi n'amahanga wa Congo foreign affairs yaravuze ngo bizatwara igihe kirekire kugira ngo umutwe umutwe wa FDR usenywe u Rwanda nirwitonde n'urugende gake none uzi ubwo amasezerano ntabwo ndi kuvuga ibyo atavuga urumva amasezerano ya Rwanda yashyirwa mu bikorwa gute kandi iyo kuroze kwirimo amasezerano ya Rwanda arashyirwa mu bikorwa ibya Nairobi byaranze ariko nyine urumva Nairobi yasimbuwe na Rwanda burya jyewe rero ejo bundi ibyo nabwira gatoni Nairobi ni nayo inakomeye kurusha Rwanda ekumenye ko Nairobi kisegedi yayiteye utwatsi nayo yiteye utwatsi ariko Nairobi yahuzaga impande zombi zihanganye yahuzaga leta ya Congo na M23 ariko uyu munsi nitubona Rwanda ihuza leta ya Congo na M23 umbenye ko na M23 iyo yumvishe bahuye itahari iravuga ngo bakomeze baganire none ko twebwe batadutumire ubushize uribuka u Rwanda rugenda rugasinya amasezerano y'agahenge na Congo i Rwanda hari njye naje namwe se u Rwanda rusinya amasezerano y'agaho y'agahenge na Congo gute kandi atari rwo ruri kurwana muri Congo ese u Rwanda ruvugira M23 ese u Rwanda rukora M23 yahise isohora itangazo iravuga ngo twebwe turubaha basinya ayo masezerano y'agahenge ariko ntituri buyashyire mu bikorwa kuko nta wigeze aduhamagara ngo tuyasinye barabeshya se baravuga bati ubwo twigeze kubikora sindi kwibuka itariki neza bati byarangiye bwakeye bwaho leta ya Kongo iza kuturasa ntabwo uyu munsi twakongera kwizera ibyo by'impapuro leta ya Kongo ivuga ngo yasinyanye n'u Rwanda ibyo mwasinye mwabisinye ku ruhande rwanyu ntabwo twe bitureba yes niko M23 kigiye bivuze ariko uyu munsi bisa naho ibintu byageze ku rundi rwego ariko nta yageze ku rundi rwego kubera ko urabona bungiye kubura imirwano niba bubuye imirwano bashaka gufata aka gace ka Walikale bakavuga bati dukomeze tunakomeze mpaka tugere mu ntara ya Manyema na za Chopo yego ihuza Kivu ya Majepfo na na za Rucuru hose urumba ni ukuvuga ngo bo barajwe ishinga no gukomeza kurwana n'abahanga bavuga yuko erega burya inyeshyamba ziba inyeshyamba se umuntu akubajije ngo purukwa inyeshyamba waye inyeshyamba umuntu abinyeshyamba kubera iki umuntu abinyeshyamba kubera ko hari ibyo tumvikanyeho na guverinoma ngo ye kubera aha kubera hari uburenganzira ari guharanira nabyo birashoboka hari uburenganzira kandi kenshi uzarebe aho wajya kubinyeshyamba babahedinzwe na ba bantu bavuye hejuru muri leta cyangwa se bavuye mu nzego none se bo barakubwira bati muri M23 wa buriya Anastase buriya hari regenero et colonel baba bo muri FARDC ba joininze barahari benshi baravuze bati ibingibi ntabyo tunaona bosi hawezi kuongea na
na M23 kandi bakora bizikise cyede yaravuze ati nge ntago ushobora kuganira na M23 kandi bariya nabanye nabo muri ko nabakongomani M23 nabana bo muri Kongo ntubwo bave bate M23 nabanyarwanda rimwe ku rugamba uyu Jean Pierre Bemba uyu ministre w'ingabo aravuga ati harimo abana bavuka hariya za karehe harabo muri turiye duce benje aho barwanira barahaze urumva za Masisi barakubwira ati uyu nguyu uyoboye M23 ninde ninde mu gisirikare uyu se mu gisirikare general Sultani Makenga yageze neza waba havuka abaturage bamwakirana yombi urumva general Makenga sinawe gusa none se fata sinawe gusa fata naba ngaba ba rete colonel Ngoma wiri ngoma sihariya fata ba Bertara aho sihariya fata uyu bigeze kuvuga ngo yarapfuye ngo baramurasha akwe mu 23 nabo bajya uribuka inkuru yavuze ngo colonel Bahati ngo yarashwe ngo arapfa panavuga ngo yapfuye rwose arase nero ngiti Bahati yapfuye nyuma y'iminsi itageze no muri 20 Bahati twongera kumubona mu ruhame ndavuga ko se nuburyo no mu bitendo by'igisirikare no muri sport nimo muri football havamo mayindi havamo mayindi games ndavuga ngo Moise yavunitse ngo ntagaragara ku mukino ubwa adversaire akavuga toke ah Moise n'ubundi ari kutuzonga ari kutwica n'ubundi tugize amahirwe ukajya kubona bakabona ari muri 11 ari muri 11 kibuze ariko bona tubona Bahati tubona nawe arongi yaragaraga ubu urumva ni buriya ni igitendo baba bakoresha nyine kugira ngo nubundi uwo bahanganye navuye ati ah nibyo twabakozemo ubu bacitse intege bibwiraga ko M23 yacitse intege ariko siko bimeze abantu uyu munsi bari kwibaza bati kubera iki M23 idafata Goma ndakubwiza ukuri ko ibi bice M23 none se biri mu nzira zijya Goma kubera ko Goma umujyi wa Goma Walikale hariya se hariya reka baba barenze ni ukuvuga ngo fata kibumba we yaburiye bashaka kufata kibumba fata Walikale fata na Sake bose niho Goma ikuri bitunga abatu nyine rero no M23 ni irimo kuhagenzura nyine hagenzura reba bivuze iki M23 sana nuko ngo nuko nifite ni bari masisi se yego na Sake hariya iyo usubira inyuma ubuza uri kuzuza ugana mu mujyi wa Goma nose aha kibumba hakurya ngaha y'u Rwanda hari iyo iyo bigusubira inyuma uri kuzuza hariya ho ndahazi hariya ndahazi uburi kuza usubira mu mujyi wa Goma urakomeza ukaza ukarengaza hari ahantu habagira inkambi y'impunzi biza za mugunga urumva iriya nkambi ba y'impunzi bagakomeza bakaza bakagera ahantu biti katindu kagera mu mujyi wa Goma ni ukuvuga ngo rero abantu bagemurira Goma ibitunga batuye mu mujyi wa Goma bituruka hariya wibuke ko ya mihanda bari barayifunze ariko nkeka ko bageze aho bakayifungura hari barayifunguye buriya no ku rugamberega hari icyo bita human right yego kubahiriza uburenganzira bwa kiremwa muntu nukuvuga aho ibintu bigeze birashoboka ko Kisekedi yakwemera ibiganiro se na M23 yarabyanze yarana yarina ese yabyemera ntabwo azabyemera kuko atabyemeye icyo gihe Goma ikaramuka ifashwe abaturage ba Goma icyo babasigaranye ni iki Kongo yabisigaranye iki Goma kuyifata biragoye ariko nanone Goma kuyifata biragoye ese ba basirikare ba biragoye gute kandi M23 isa naho iri mu marembo zangabo za Sadeke zaragiye ziracyari zikuri kiza buriye zirimo zirafasha iyo ngingo wenda natwe twari twayiteguye ariko ntacyo turayifata tuyijyanane n'ibindi wari bonye yuko izingabo za SADC zirimo Republika ya Demokarasi ya Kongo noneho zatangiye kwitegura zifite imyiteguro idasanzwe ndetse no gushaka uburyo ki bagomba guhangana n'umutwe wa M23 ampaye nka mbonye none bari nabateguye amazengesho mbonye ngo bateguye amasenge rikasha no kuvuga ngo SADC uko ibintu bimeze mu kiganiro yahaye abanyamakuru general majoro
ni ingabo za Sadeke izingizi samdiara singinizi eh niko zitwa mu kiganiro general bazaba ya kopu ukuriye ubutumwa bw'ingabo za Afrika yepfo yavuze ko igikorwa nk'iki kiri kuba cyo gutoza ingabo zirwanira mu mazi ngo kigamije guha Fardc ubumenyi bwo gutabara aho rukomeye yego ntiwabonye ejo bundi ubwato bwa ruhamye mu kivu ruhamye mu kivu kiranacyo ni ikibazo gikomeye cyane hari ubwato ariko kibazo abakongomani nabo abakongomani urabona ubwato bufite ubushobozi bwo wenda bwo gutwara ibiro ibihumbi bitatu n'urugero ufasha ibiro ibihumbi bitatu by'imizigo urengejeho n'abantu nase ubwo urumva byagenda bite nibyo bya binda abantu batitaho ngo bamenye ngo iki kintu ibimodoka yemere kwikora toni 10 n'izo nta zindi zigomba kugira reka bo baravuga bati turenzeho ko ni imari tse turagarwa guhitwara ibitse kibazo nyine n'abaturage n'abatega ntabwo ibyo tubitekereza ujya wumva twe dufata urugero hano mu Rwanda polisi ivuga ngo mugenzi uri mu modoka nubona umushoferi yatendetse tanga amakuru kare turabivuga se oya hari iyo bivuze hari abagenzi bavuga ngo ariko waretse akikorera amafaranga cyangwa se waretse nawe tukajyana kagenzi ngo se ngo n'umusiga se ngurunguka iki kandi polisi iravuga ngo gutendeka ntabwo byemewe ntabwo byemewe sometimes nyine byo bivamo accident ariko nibyo byose twavugaga kuri ibyo ngibyo byo muri Congo izo ngabo yego zirahari samedi arasa ariko nta musaruro tubona izo ngabo z'abarundi zirahari ariko nta musaruro umwe arega bari aba baragiye kwirira amadolari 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 none se bari hari ya for nothing oya bari hari bari mu kazi none bari mu kiraka bari mu kiraka nyine uyu munsi rero buriya ngo umucancuro tewe n'ubyo ukunda kumbwira ngo umucancuro nuriho nuriho nyine umucancuro nuriho none se yaci incuro nyine bamukubise iryo umuvuka ngo ntabwo waza ko waba bakubise iryo umuvuka njya guca incuro se ngo ntabwo waza kumbwira ngo waba utakiri ku isi y'abazima nyine umucancuro nuriho ukomeza ugira ubuzima uce n'iyo ncuro ngo ntabwo waza kumbwira ngo uburyo ngo njyewe ndi buze kuza kujya kurwana wagira ngo yajya ku front ku front hariya kuri bataille hariya akagenda ikajya imbere n'urugero niyo bamwohereje agenda bebera reka da afande we yamwohereje agenda bebera umuyobozi we nyine mu rwego rwa gisirikare none se ubwo ngubwo uwitwa ko yaje mu butumwa bw'amahoro muri Congo twareba igihe amaze no gukorana n'izo ngabo za leta kandi Sadeke ifite imyitozo ihagije kurusha ingabo za leta ariko nkibuka umwe mu bajenerali ba Afurika y'Epfo wavuze ngo ntabwo turimo turwana n'inyeshyamba turimo turarwana n'igisirikare cyatojwe gifite imyitozo ihambaye irenze n'igisirikare abantu bazi none se M23 erega yaratojwe M23 irakomeye ubu reba ariko uduce bagiye bafata none se ni gute M23 ikomera kurusha igisirikare cya leta kandi n'ubundi abagize M23 baravuye n'ubundi mu gisirikare cya leta iyo myitozo bayikuye hehe nyine bayihabwa na kubera uburenganzira bari guharanira ariko se uyu koroneli Nanga yavuye he koroneli Nanga ni koroneli Nanga Nanga yavuye muri seni hanyuma none ntabwo yabaye mu ngabo za Congo oya reka ni umusivire akit ese buriya ni siviliyani nibeshye buriya ngo ni umuyobozi mu rwego rwa gisivire wa AFC M23 ariko ni ukuvuga ngo ariko ni ukuvuga ngo nyine M23 azanye iryo huriro ryashingiye n'ubundi na Europe mu gihugu cya Kenya AFC ashingiye na Europe abayishinze niho bari bari noneho we ava muri seni muri komisiyo y'igihugu y'amatora avamo araza ajya kuri M23 barihuza ni la commission independante electorale yego bati dukureho ubutegetsi bw'ikinshasa n'ubundi ibyo mutari muzi mu matora aheruka byagenze gutya uribuka ko muri manda ya mbere ya Kisekedi uyu nguyu Corneille Nanga niho yari ari manda ya kabiri ya Kisekedi ni nawe buriya wamutoresheje manda ya kabiri yabaye amatora ya manda ya kabiri yabaye Corneille Nanga yaravuye muri seni ari muri AFC M23 navuga ngo byose yarabizi neza hari abasirikare benshi bavuye muri Fardc biyunga kuri M23 twavuga umubare w'abantu benshi cyane sibyo abo bose ni ukuvuga ngo
niba nk'igisirikare cyatangiye gucikamo ibice kimwe cyagiye ku ruhande rwa makenga na yose ikindi cyasigaye ku ruhande rwa kisekete ese amaherezo y'igisirikare araza kuba yahe ugwenda turasa naho twanzura kuri ingingo kugira ngo turebe n'izindi ngingo amaherezo y'igisirikare araza kuba yahe amaherezo y'abaturage ba Kongo barimo baricwa araza kuba yahe niba banabibonye batangiye kubona yuko noneho hongiye kwaduka ya nkubiri yo gufata abaturage bakabatwika bakabarya nabyo iyo ni skandale nayibonye hera bakabatwika n'amapine bakabatwika n'amapine bakabarya sefre izo ni inkuru zihari hanyuma iyo miryango mpuzamahanga yitwa yuko ihari irakora raporo ivuga ngo ingabo z'u Rwanda 400 mu minsi ishize saga ingabo 400 z'u Rwanda yongeye guteza ikibazo ariko se n'ibyumweru bibiri bishize rwose ndumva nabire zagezeyo zi kibazo ngo ingabo z'u Rwanda 400 ziri ku butaka bwa Kongo zanyuze abakora izo raporo zanyuze bazibonye zigenda bavuze yuko erega ngo Uganda ngo yabaye icyambu cy'ingabo z'u Rwanda ngo ingabo z'u Rwanda ngo zambukira Uganda ngo zigenda hanyuma ngo izindi zo zikambukira ku mupaka wa Rubavu ndetse n'umupaka wa Rusizi Rubavu se ntihari naho hari intuza kuri barriere petite barriere na grande barriere yewe ibyo ngibyo sindi ubitindeho niko izo raporo zivuga sibyo ariko twabonye ko u Rwanda ruvuga ruti nta ngabo z'u Rwanda zijya muri Kongo nta ziriyo n'umunsi ukize Perezida Kagame aravuga ngo uvuga yuko ingabo z'u Rwanda ziri muri Kongo banze umenye impamvu zajya muri Kongo hanyuma n'umenye impamvu zajya muri Kongo ukemure ukureho igituma ingabo z'u Rwanda zijya muri Kongo yes hanyuma nge nibyo ndi kwibaza iherezo rya Fardc niriye mu kurinda umutekano w'abaturage iherezo rya M23 niriye mu donc Fardc ubundi n'abadukurikiye Fardc ni igisirikare cya Congo Kinshasa cyangwa se Republic Democratic of Congo nubwo niba rero urabona ko bahanganye na M23 kandi ntago ari M23 gusa uretse ko M23 ariyo ifite imbaraga ni nayo ivugwa cyane tuvuge n'iyi mitwe yindi nguyu ya mutwe basanze ngo waruri hari ya M23 urasanzwe rugurahari uwo ni uzwi nyine no mu yandi mashyamba ya Kongo gukomeza nibagera na za Butembo gutyo hose buze mashyamba yaho hose bazagenda bagere na za Katanga hose so no kuvuga ngo rero FARDC aho kugira ngo bahangane na n'umwanzi wabo n'urugero kugu mwanzi wabo ni M23 nindi niyo mitwe ariko ahanini iyo mitwe ntabwo ari umwanzi wa Fardc ahanini iriya mitwe yishakira ubuzima bishakira ubuzima iyo mpamvu uyu munsi tuzabona M23 ni wo mutwe uvugwa umwaka ugashira undukaza ibinyacumi nabonye bari stinga imitwe ije igera ku 192 iragera muri 264 ikorera ku butaka bwa Kongo 252 ni imitwe y'iminyamahanga ikora ku butaka bwa Kongo 14 ni imitwe y'abanyekongo ubu bwa bikorera hanyuma rero cyo neraga kukubwira na stars wenda tuva no kuri ingingo urabona ko tuyitinzeho ndu kuvuga ngo FARDC aho kugira ngo ihangane n'uwo bahanganye ku rugamba ahubwo irirara mu baturage ikajya kubica buriya iyo uri kuri bataye iyo uri ku rugamba ukajya kwica abaturage uri guferirimo none iyo miryango mpuzamahanga se kandi none iyo miryango mpuzamahanga za Human Rights Watch n'iyindi yose ikorera hariya kuko mbona Human Rights Watch ni ikorera ku isi hose araho itari ne njya mbona rero birengagiza ibibera hariya bagakora report zitari zo wa mugani nkuko wahoze ubivuga ukirengagiza ukareba ku ruhande ukareba iburyo ukareba ibumoso ushobora kureba iburyo n'ibumoso ariko ntureba imbere ngo urebe n'inyuma urebe ibiri kuhabera nge numva bareba ibiri kubera hariya bakabwira ingabo z'impande zombi yaba ingabo za FARDC ni za M23 bakavuga ati mwese mwubahirize ibi ubundi bakajyamo hagati bakaba umucama kuko ku rugamba ho urugamba n'ubundi ntabwo baruhagarika urugamba ruzahagarika nari biriya biganiro bya Rwanda urumva nirwo nibyo bizahagarika urugamba ariko nkabona umuturage wa hariya ari ni victime nyine nubundi ngo ahinzovu zirwaniye ibyatsi nibyo nibyo bihababarira bihababarira rero nge nkumva ko bari abaturage barimo bararengana babonye ko batangiye kubatwika bakanabarya